Mw'abantu mwe, ibintu hano hanze byakaze. Abashoboye gusenga musenge, kuko noneho ibintu aho bigeze ntabwo umuntu ari kumenya gutandukanya umuntu ndetse n'ibintu by'amadayimoni. Ejo muri gare hariya Nyabugogo nibwo umumotari yari atwaye umuntu, amaze atwara umukobwa abona arahindutse, ahindutse ikindi kintu, ahinduka inzoka. Ese byagenze ute? Bana nanjye muri iyi nkuru kugira ngo ubwire ukuntu byose byatangiye, ndetse n'uwo mukobwa aho yaturukaga n'ukuntu byaje kugenda. Hari ku itariki 15 ndakeka, sinzi igenda nsorera kino kiganiro, ariko ubwo murahita mubimenya. Ubwo uyu mumotari ajya mu muhanda nk'abandi bose, agiye gushaka amafaranga, agiye kureba ko yabona ibitunga umuryango. Ubwo rero aho ngaho yari ari, ubwo abonye umukobwa mwiza, umukobwa mwiza rwose, araza afite n'igikapu, araza aratega motari, babanza no gutinda ku mafaranga, kuko ngo yari agiye mu ntara, akajya aha motari amafaranga make, kandi murabizi ko essence yuriye. Ubwo motari akamubwira: "Se ubundi ugiye kujya mu ntara, uva i Kigali kuri moto koko ugere mu ntara? Ibyo bintu uri kumva bishoboka? Watega imodoka." Umukobwa akomeza kwanga ngo ntabwo yajya mu modoka, ngo imyuka yo mu modoka ngo iramubangamira. Motari ntiyamenya ibyo ari byo, ntiyabasha kumenya ibyo ari byo ngo amenye nyine impamvu uwo muntu avuze utyo. Akavuga: "Se ngo wareka tukagenda, ngo wenda nkakugeza aho utegera, ahubwo ukama ayo nkugereje aho ngaho ugatega, tukareba ko watega, noneho ugatega imodoka irakugeza mu ntuza, irakugeza aho ngaho mu majyaruguru waragiye, ko bigoye." Ngo yarangije i Musanze, ashaka kuza no kuri moto, ariko motari akajya amubona akabona umukobwa ari gushikagurika. Noneho ngo ubwo uwo mukobwa akabwira motari ngo imyuka y'abantu ngo irambangamira. Ubwo motari ntiyaje kumenya ibyo umukobwa ashaka kuvuga, akamubaza: "Se noneho ngo wowe kurwanya imyuka y'abantu irakubangamira, ngo weho ntabwo uri umuntu?" Motari, uwo mukobwa aravuga ngo ndi umuntu ngo igice kimwe. Uwo mukobwa avuze ngo ndi umuntu igice kimwe, akimara kuvuga ngo ndi umuntu igice kimwe, motari aho kugira atungurwe n'ibyo uwo mukobwa avuze, ahubwo motari araseka. Amaze guseka, ukuntu byaje kuba bigenda, ngo rero hari n'abandi bantu benshi nyine ariko batitaye ku byo umukobwa ari kuvuga. Umukobwa nyine, motari araseka, aravuga ati: "Ngaho icara, noneho ubwo urahama 15." Motari ubwo yaranamuririye simbizi, kuva aho Nyabugogo kugera i Musanze. Umukobwa ubwo aricara, ariko abwira ngo motari ngo yari afite jus, ngo motari yari amaze gutwara umuzungu, uwo muzungu amaze guha motari jus, nubwo motari yari afite akajus k'umutuku ukuntu. Nubwo ubwo ahita abwira uwo mukobwa, motari ngo ahita abwira uwo mukobwa ngo nguhe se? Ngo umukobwa ngo ahita abwira motari ngo ntabwo ngo njyanywa ngo ku bintu ngo byakozwe ngo n'abana b'abantu. Uri kumva, iyo ni ijambo rya kabiri abwiye motari. Motari yanga kugira amakenga. Iryo ni ijambo rya kabiri aramubwiye, nyuma yo kumubwira ko imyuka y'abana imunukira, amubwira ko atajyanywa ku byakozwe n'abana b'abantu. Motari avuga ati: "Ariko wanywa, kuko nawe uri umuntu, ntabwo ibyo birenze kuba utanywa ku byakozwe n'abana b'abantu." Ngo bari guterana amagambo, nta nubwo umukobwa yicara kuri moto. Ikintu cyaje kuba kibaho ni kimwe gusa, ni uko umukobwa ngo yicaye kuri moto, ngo ariko noneho ngo motari ngo agiye kwatsa moto, ngo yanga kugenda, ngo yumva umukobwa afite ibiro byinshi. Ngahita nkamubaza ngo ni gute ngo wagira ibiro byinshi? Ni gute umuntu nkawe nananirwa kumutwara? Bigenze bite? Ngo ubwo ngo uwo mukobwa ngo ahita abwira motari ngo reka niyoroshe, ngo kugira ngo ubashe ngo kuntwara. Noneho ngo ukuntu byaje kuba bigenda, ngo ahita yiyorosha neza neza, ngo ariyorosha, ngo motari ngo agiye kumutwara, ngo yumva ari nka gasashi. Ariko ubwo motari ngo yari yataye ubwenge, kuko ibyo byose byabaga ari kumva ari muzima. Ariko aho nyine uwo mukobwa batandukaniye, nibwo motari yabonye ko yari yabaye nk'igicucu rwose. Ngo noneho ngo motari ngo aramutwara, ngo baragenda, ngo bagera mu Gakenke. Ngo uwo mukobwa ageze mu Gakenke ngo abwira motari ngo motari ngo nahagarare, ngo abantu ngo baramuhamagaye. Motari ahagaze, abona ahubwo umukobwa nyine ntago yitabye abantu. Motari avuga: "Se none abantu baguhamagara kutari gufata telefone, abo bantu baguhamagaye ni abahe?" Uwo mukobwa aravuga ngo bari kumpamagara, ngo bari kunshaka. Ngo bari kumpamagara, ngo bari kunshaka, ngo bari kunshaka, bari kumpamagara. Motari aragenda agira ubwoba. Bageze ahantu mu Gakenke nyine, ahantu mu shamba ukuntu, umukobwa akabwira motari se ko bari kunshaka, ko bari kumpamagara, ngo tugende vuba, ngo ndangize mission yanjye. Unese motari akavuga: "Mission y'ibiki? Uri umusirikare? Mbwira nyine, mbwira mbashe kumenya ibyawe." Uwo mukobwa akabwira motari ngo bari kumpamagara, ngo ngomba kurangiza mission, ngo nkasubirayo. Motari agira ngo ni umusirikare. Ubwo umukobwa yicara kuri moto, yabuze amahoro, asubirayo. Nuko byaje kuba bigenda, ngo uyu mukobwa ngo bageze ahantu, ngo abwira motari ngo namukate. Motari aravuga ati: "Ntabwo nagukata, nta kintu wantwaye," ngo ntabwo nagukata. Aho aravuga ati: "Motari, nkata," ngo nkata, ngo nange amaraso yanjye mo igitambo, ngo kugira mbone ngo ukuntu ngo nyine nsubira ngo yo, ngo nubwo naba nabonye ngo mission yanjye nayirangije. Motari rwose yanga gukata uwo mukobwa. Birangira umukobwa yikase, afata amaraso ye, ajya mu muhanda hagati, atangira kuyandikisha amagambo ngo no kuvuga amagambo. Ubwo motari yanga gukora iki? Motari yanga kumukata. Mu kwanga kumukata rero, ngo uyu mukobwa yahise afata motari, ngo amufata ukuboko, aramubwira ngo: "Wanze kunkata, ngo ngewe ngo ngiye kwita ngo nkukata." Agafata motari, amukubita amenyo yo ku kuboko hamwe haba imitsi, ndetse imitsi iyo icitse, ewana, iyo atagiye ku bitaro ngo uhita upfa. Imitsi yo ku kuboko kw'ibumoso, ahantu abantu muyizi, ku kiganza hejuru, niho motari bamurumye, amaraso aradudubikana. Uyu mukobwa ategaye ikiganza cye, amaraso akimara kujya mu kiganza cy'umukobwa, ari kumeneka ava kuri motari bari mu muhanda hagati, abantu bashungeye. Noneho ubwo umukobwa akajya nawe yandikisha amagambo mu muhanda, ururimi batabashe gusobanukirwa ngo bamenye ibyo ari byo. Ariko uyu motari ubwo yari ari mu muhanda wenyine, ngo abantu babonaga ari wenyine, babonaga ari wenyine, ntibabone uwo mukobwa, ahubwo nk'abantu bari baparitse inyuma ye muri uwo muhanda bakabona ari kuva amaraso, ndetse ameze nk'aho ari kwivugisha, kandi mu by'ukuri ari kuvugana n'uwo mukobwa. Ukuntu byaje kuba bigenda ni uko uyu mumotari ngo abantu babonaga wagira ngo ari kubyikoresha, kuko ngo babonaga nyine ahise ari kuva amaraso, ndetse bari inyuma bakamuvugiriza n'amahoni bya hatari. Ariko ngo umumotari ngo akananirwa ngo kugenda, kuko nk'amaguru ye ntabwo yagendaga, ngo ndetse yari kuva n'amaraso menshi ngo mu kaboko, ngo mu kiganza nyine bavaga amaraso menshi ngo mu kiganza, kanakananirwa kugenda. Ariko ngo n'abantu ngo bavuye mu modoka, ngo barebye mu muhanda, babona ko ya magambo nyine uwo mukobwa yayanditse. None ubwo uwo mukobwa, ikintu cyaje kuba kibaho, yahise abura. Uwo mukobwa yahise abura. Abantu bavuze ko bamubonye bonyine ngo ni abantu ngo baturutse ngo ni abantu babonye atega ngo aho ngaho muri gare. Ariko aho ngaho nyine bari bageze aho ngaho mu Gakenke, ndakeka aho ngaho mu Gakenke, ngo ntabwo bigeze bamubona. Ngo abantu bari bari kuvugiriza motari amahoni, ngo nibo ngo bagize bamubonye, babonye ari kwandika amagambo, nibo babonye amagambo ari kuyandika, kuko motari we yabonaga ari umuntu uri kwandika amagambo, kandi mu by'ukuri ntabwo yari umuntu uri kwandika amagambo, ahubwo yari uwo mukobwa ari kwandika amagambo, kuko nyine ngo amagambo yari yanditse kandi babonye nta muntu uri kuyandika. Rero ubwo motari yaje kubivuga byose, babwira ko ari amagambo uwo mukobwa yari ari kwandika. Ndaje kuba bigenda, ntabwo byarangira, kuko motari yasubiye i Kigali. Amaze gusubira i Kigali, kumva byahise bigenda, agiye kugera i Kigali neza nyine, ubwo ndakeka yarasubiye Nyabugogo ahari, kuko atuye, umugore we akorera aho hafi. Ubwo ngo moto inanirwa kugenda. Inaniwe kugenda, ngo ubwo motari bareba muri moto nyine, bareba ikibazo yagize, ariko bakajya bumva amajwi ari guturukamo, ngo bakumva amajwi ari guturuka muri moto. Ubwo noneho ngo amajwi ari guturuka muri moto, bakumva ari kuvuga ngo: "Va kuri iyo moto," ngo "tujye kurangiza mission, uva kuri iyo moto, tugiye kurangiza mission." Motari rero nta kintu cyaje kuba kibaho, yahise atabaza abantu, bafungura muri moto, basangamo inzoka. Inzoka barayica. Ndetse iyo nzoka mbere yo kugira bayikuremo, ngo yamanje irasora umutwe wayo, ngo iruka imbeba. Ngo imaze kuruka imbeba nyine, ihita isubira muri moto hahandi imbere. Isubiye muri moto nyine, baraza barafungura inzoka, babasha kuba bayica. Inkuru ni uko imeze. Nibinshobokera ndabashicisha mu tuvidewo muturebe. Igihe tugezemo, mw'abantu mwe, ni ukwirinda. Ahantu buri muntu wese ari akirinda, kuko ibintu birakaze. Ni ukubona ugendana n'abantu mu muhanda ukagira ngo ni abantu, kandi byararangiye. Bana nanjye kuri iyi channel, njye nkubwira inkuru zitangaje, inkuru zibaho utabona ku yandi mateleviziyo cyangwa andi masheni ya YouTube. Njyewe nzajya nzikuzanira, nzicukumbure, nzikwereke wereke ukuntu biba byagenze. Hari n'izindi video ngenda nkora. Ejo hari umuntu wahindutse ingurube, naho wajya kuri channel ukareba ibintu bigenda biba kuri iyi si, ukuntu biba bitangaje. Ciao ciao.